Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Uwa mbere w'isabato Mariya Madarena azindukira kumva butaratandukana, asanga ibuye ryavuye kumva. Nuko yirukanka asanga Simoni Petero n'undi mwigishwa wa wundi Yezu yakundaga, arababwira ati, Nyagasani bamukuye mu mva, none ntituzi aho bamushyize. Petero arabadukana wa mwigishwa bajya kumva, bombi bagenda birukanka, ariko wa mwigishwa arusha Petero amaguru, amutanga kugera kumva. Nuko arunama abona imyenda irambitse, ariko ntiyinjira mu mva. Simoni Petero wari umukurikiye aba arahageze, yinjira mu mva abona imyenda irambitse, n'igitambaro bari bamupfukishije umutwe kitarambitse hamwe n'imyenda, ahubwo kizingiye ukwacyo ahandi hantu. Nuko wa mwigishwa wari wageze mbere kumva nawe arinjira, aritegereza amaso aremera, kugeza ubwo bari batarasobanukirwa n'ibyanditswe bivuga ko yagombaga kuzuka ava mu bapfuye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Haleluya, haleluya. Ko Yezu Kristo yatsinze icyaha n'urupfu, kuki hari abantu bagikomeza gucumura, kuki abantu bagikomeza gupfa? Ko Yezu Kristo yatsinze icyaha n'urupfu, kuki n'uyu munsi abantu bacumura kandi bagapfa? Cyo ni ikibazo cy'ingenzi, cyangwa se kimwe mu bibazo abantu bakwibaza kuri uyu munsi. Ariko kandi igisumbye cyo no gufatanya kuzirikana ku ngabire turonkera muri Pasika ya Nyagasani. Icyo Pasika ya Nyagasani ituzanira, guhimbaza Pasika bitumarira iki? Tubironkeramo izihe ngabire? Iyobera ry'ibabara, urupfu n'izuka bya Kristo, ntidushidikanya twese rwose ko ari ipfundo n'ishingiro ndetse n'iriba ry'ubuzima bwa buri mukristo wese. Ariko se guhimbaza Pasika bivuze iki?
mu mihango mitagatifu yakozwe mu nyabutatu ya Pasika twaronse izihe ngabire? Ubwo ndavuga kuva ku cyumwe kuwa kane ku mugoroba yewe kugeza n'uyu munsi tugikomeje. Abantu batandukanye twagiye twumva bavugwa muri iyi minsi nyabutatu ya Pasika, baduhaye irihe somo cyangwa se twasanze duhuriye hehe nabo? Yuda Iskariyote, Petero intumwa, abahereza bitambo, Kayifa, Ponsiyo Pilato, rubanda, bya bisambo bibiri, abasirikare, Mariya Magdala cyangwa se Mariya Madalena, Tomasi, Yezu ubwe, twasanze duhuriye he n'abo bantu? Cyangwa se dukwiye kubigiraho iki? Ariko kandi dukwiye kwakira Yezu dute dushingiye ku myitwarire no ku buzima bwabo? Iyi Pasika ivuze iki ku buzima bwanjye, ivuze iki ku buzima bwawe? Kwemera Yezu Kristo wazutse bivuze iki, bisobanuye iki kuri jye no kuri wowe? Mbere yo gukomeza tuzirikana kuri Pasika, twisunze aya masomo matagatifu, yewe tunafatanya kuzirikana no gutekereza kuri bimwe muri ibyo bibazo, nagira ngo nongere mbabwire indi nkuru nziza ko ndeba nta matsiko mugize. Hari abantu batwifurije Pasika nziza. Iyo muza kuba muri abana mba mbabwiye ngo nimufore ni bande, maze mugasubiza muti abepiskopi bacu. Mwabampereye amashyi. Abepiskopi bacu batwifurije Pasika nziza. Abepiskopi murabazi, Nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba, umwepiskopi wa Diyosezi ya Butare, Karidinali Antoni Kambanda, arikiepiskopi wa Kigali, Musenyeri Serveriyani Nzakamwita, umuyobozi Diyoseze ya Byumba, episkopi wa Diyoseze ya Byumba ugiye mu kiruhuko, Musenyeri Smaragdi Mbonyintege, umwepiskopi wa Kabgayi, Musenyeri Vincent Harurimana, umwepiskopi wa Diyoseze ya Ruhengeri, Musenyeri Celestine Hakizimana, umwepiskopi wa Diyoseze ya Gikongoro, Musenyeri Anakreti Mwumvaneza, umwepiskopi wa Diyoseze ya Nyundo, na Musenyeri Edouard Sinayobye, umwepiskopi wa Diyoseze ya Cyangugu. Mu butumwa batugeneye rero badufashe gusubiza bimwe muri ibyo bibazo turimo twibaza mu kanya. Ubutumwa bwabo muri mu ngingo enye zikomeye kandi z'ingenzi. Batwibukije ko izuka rya Kristo ryahumurije intumwa n'abigishwa. Iryo zuka natwe riduhumurize. Bati guhimbaza Pasika no guhimbaza Kristo wazutse, nk'uko ivanjiri yanditswe na Yohani twumvise mu kanya yabitubwiye. Ivanjiri ya Yohani twazirikanye umutwe wa 20 umurongo wa 1 kugera ku wa 9, ariko inafite byinshi huje n'ivanjiri ya Luka twumvise ejo mu gitaramo cya Pasika. Intumwa Simoni Petero na Yohani bahurujwe na Mariya Madalena wazindukiye kumva ya Yezu, bihutiye kujya kureba ibyabaye, maze ngo nyuma yo kwinjira mu mva baremera nk'uko twabyumvise mu ivanjiri. Ubutumwa kandi abepiskopi bacu batugeneye banatubwiye indi ngingo ya kabiri igira iti izuka rya Kristo niryo natwe dukesha ihumuri. Ngo bavuze ngo iki bavandi? Izuka rya Kristo ntabwo nabyumvise. Izuka rya Kristo niryo natwe dukesha ihumuri. Twemere duhumurizwe na Yezu Kristo wazutse. Koko rero twabagize amahirwe yo kumenya Yezu Kristo umucunguzi wacu, nituzirikane ko ku isi nta rindi zina abantu bahawe abari ryo turonkeramo uburokorwe. Nta n'irindi zina dushobora kuronkeramo ihumuri. Kwemera no kwamamaza Kristo wazutse, kwamamaza ko yatsinze urupfu, si ukwirengagiza ku isi yacu imerewe nabi, ifite ibibazo, ifite ibikomere, ifite n'ibindi bibangamiye bikomeye, ariko kurangamira Yezu Kristo wazutse nibyo twese dukesha iki? Dukesha ihumuri. Muri ubutumwa bagarutse no ku yindi ngingo ya gatatu nshaka kubasangiza. Bagize bati Imana yatubaye hafi mu bihe bikomeye. Siko bimeze se? Wese ntiyakubaye hafi? Nanjye yambaye hafi.
twese yatubaye hafi. Ibi bihe twanyuzemo kandi tugihanganye nabyo byatwibukije agaciro k'ubufatanye no kutabanyamwigendaho, byatwibukije n'izindi ndangagaciro zikwiye abakristo, byagaragariye mu bwitange bwaranze benshi muri twe mu bikorwa binyuranye nko kwitangira ubuzima, kwita ku bakenera imbabare, kwibuka, gusabira abandi no kubakomeza mu gihe cy'urupfu rutagira gitabara n'ibindi. Ibi bihe byatwigishije guteganya neza, kutiberaho nk'abambona bihita, ahubwo kwirinda kwirara no kurangamira Yesu Kristo dukiza. Dushimire Nyagasani, dushimire Imana itarahwemye kutuba hafi mu bihe bikomeye kandi na n'ubu igikomeje kutuba hafi. Indi ngingo ya kane y'abepiskopi bagarutseho batwifuriza Pasika nziza ni ukudukangurira kuba muri sinode. Hagati aho abavandimwe badufasha, ndabona hakiri imyanya rwose mwinjiza abantu, twubahiriza amabwiriza yo kwirinda ndetse tutanarogoye misa, ariko ndabona imyanya rwose imbere yanjye myinshi cyane. Ahatari umwaga ngo bigenda bite? Bigenda kwa kundi nyine. Badushishikarije kuba muri sinode, bati dukataze mu rugendo rwa sinode nka kiliziya yunze ubumwe. Baradusaba rero kwitabira urugendo rwa sinode kiliziya irimo ngo rudufashe gushimangira ubumwe dufitanye na Kristo. Bati ni igihe gikwiye Imana iduhaye cyo kuvugura ibikorwa by'ikenurabushyo buri wese afitemo uruhare. Ibikorwa bya kiliziya ntibiharirwe gusa abepiskopi, abasaserdoti, abihaye Imana n'abandi basanzwe bitangira ubutumwa. Muri uko kutwifuriza rero Pasika nziza, bakanatwibutsa ko Kristo wazutse dukwiye kumwemera akaganza mu mitima yacu. Bati Kristo wazutse aganze mu mitima yanyu, akomeza abarwayi n'imbabare, ahumuriza abihebye n'abahungabanye, imfubyi n'abapfakazi, afasha imfungwa n'impunzi, agoboka abari mu kaga bose, ababera miringiro, we soko y'ibyiza byose, n'abasakazemo amahoro n'umugisha we w'igisagirana. Banasoje baturagiza umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo, umwamikazi w'amahoro n'umubyeyi wa kiliziya. Urumva batagize neza? Yego, natwe rero tubasabire, ariko kandi dusabira kiliziya yose muri iki gihe duhimbaza Pasika ya Nyagasani. Nkuko twabyumvise, Yezu Kristo yazutse nibyo, ntitubishidikanye. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa twumvise nacyo cyabidushishikarije cyangwa se cyabitwibukije, aho Petero intumwa yahamije ibyerekeye Yezu Kristo, yigishije ibyerekeye Yezu Kristo wazutse, yibukije ibintu bikomeye. Ati Yezu Kristo yagendaga agira neza aho anyuze hose, ariko kandi ibyo ntibyabujije abishi be, abanzi be, kumwica, kumumanika ku giti. Nyamara nubwo yapfuye amanitswe ku giti akabambwa, ntabwo yaheze ikuzimu. Ngo Imana yagize ite? Yaramuzuye, imuha kwigaragaza. Bityo kiliziya n'ababatijwe twese dufite ubutumwa bwo guhamya Yezu no kumumenyesha abandi. Kandi uwemera Yezu wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye. Kristo Yezu akuzwe. Ngo uwemera Yezu wese azaronka iki? Azaronka iki bavandi? Imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye. Paulo mutagatifu nawe ntiyasigaye mu kutwibutsa cyangwa se mu kudufasha kuzirikana kuyobera rya Pasika. Mwibaruwa yandikiye Abanyakolosi umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugera ku wa 4, yatwibukije ko abapfanye na Kristo kandi bakazukana nawe hari ibyo nabo basabwa kugira ngo binjire muri uwo mukiro. Mu byo yatubwiye twabibumbira mu ngingo ebyiri. Ingingo ya mbere yatubwiye ko dukwiye guharanira ibyo mu ijuru aho Kristo ari. Kristo Yezu akuzwe. Ijambo ry'Imana ryitegereje cyangwa se Imana yatwitegereje isanga muri iki gihe abantu benshi barangariye mu by'isi, maze igirishije Paulo mutagatifu
itwibutsa ko dukwiye gusigaho tukareka kurangazwa n'iby'isi, ahubwo tukarangamira ibyo mu ijuru aho Kristo ari. Icya kabiri ngo dukwiye kurangamira ibyo mu ijuru aho kurarikira iby'isi. Ni ingingo ebyiri zuzuzanya, guharanira ibyo mu ijuru aho Kristo ari no kurangamira ibyo mu ijuru aho kurarikira iby'isi. Ntabwo bivuze ko tudakwiye gushaka imibereho, ntabwo bivuze ko tudakwiye gukora, ariko iyo akazi kamaze kuba ikigirwamana, iyo amafaranga amaze kuba ikigirwamana, iyo ubutunzi bumaze kuba ikigirwamana, tuba twatatiye amasezerano twagiranye na Yezu Kristo muri batisimu, ariyo kwanga icyaha, kumukurikira no kugira gute no kumwamamaza. Buri wese yisuzume, ese mparanira iby'ijuru cyangwa ntwarwa n'iby'isi? Birashimishije ko kuri munsi wa Pasika abantu benshi bagiye mu misa. Birashimishije ko muri bihe bya Pasika abantu benshi bahawe penetensiya, ariko bizatubera intangiriro y'ubuzima bushya dukomerezeho. Umuntu akaba yakwibaza ati kuki no ku yindi minsi tudakomeza muri uwo mujyo ngo turangamire iby'ijuru, dufatanye kurangamira Yezu Kristo, duhabwe amasakaramentu, twishimire ko Yezu Kristo yazutse kandi yaje mu buzima bwacu. Yohani nawe mu ivanjiri ye umutwe wa 20 murongo wa 1 kugera kwa 9 twumvise, nawe yatwibukije ibindi bikomeye. Ati ku wa mbere wa Sabato butaratandukana, abagore bazinduka bajya kumva. Ndashaka gutinda gato kuri iryo jambo ku wa mbere wa Sabato mu gitondo kare. Twibuke ko Yezu Kristo yazutse ku wa mbere wa Sabato, no kuvuga ku cyumweru. No mu isengesho umusaserodoti yatura igitambo cy'Ukarisiya harawagira ati kuri uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru. Bifite igisobanuro gikomeye cyane ko Yezu Kristo mu izuka rye yatangije ubuzima bushya, ashaka kuvugurura ibyari bishaje muri wowe akakwinjiza mu buzima bushya. Ngo abo bagore bazindukiye kumva utaragira gute, utaratandukana. Nangiye kuvuga akawa munyarwanda ngo umubyizi ni uwa kare. Kristo Yezu akuzwe. Natwe tujye tuzindukira gushaka Yezu utaratandukana, tutarananirwa rwose. Ntabwo igihe cyo gusenga ari cyagiye twananiwe, twarangije ibindi byose, tugiye gusinzira tugasenga bimeze nk'aho ari umuhango. Ahubwo cyagiye utaratandukana, tugifite imbaraga. Abo baravuga ngo tugifite amafresheur. Kristo Yezu akuzwe. Tujye dukanguka dusange Yezu, tumushake, tumutumire. Hanyuma rero ikindi twumvise mu ivanjiri Yohani ngo nuko Simoni Petero yinjiye mbere mu mva. Kristo Yezu akuzwe. Biratangaje kubona ese ubundi niwe hageze mbere. Ashwi bagiye ari we na Yohani, Yohana hagera, Simoni Petero yinjiye mbere mu mva. Twibuke ko Simoni Petero ari we Kristo yahaye ubutumwa bwo kuba umushumba wa Kiliziya, birumvikana yunze umwe n'izindi ntumwa. Yinjiranye na Kiliziya yose nyine nk'umushumba wayo. Binashushanya ko Kiliziya ihamagarirwa gufata iya mbere kwinjira mu mva, mu gusanga bari mu mva y'ibyaha, y'ibyago, y'agahinda, y'ingorane, kugira ngo ibavaneyo kandi bahumurize. Bumwe mu butumwa Yezu Kristo abaha, ariko kandi ni n'ubutumwa bw'ibanze bwo guhamiriza abantu. Ni Kiliziya guhera ku buyobozi bukuru bwayo, ku bashumba bayo, ndetse natwe twese ababatijwe dufite ubwo butumwa bwo guhamiriza abantu ko Yezu Kristo atari mu mva, ntabwo ari mu mva, ni muzima. Hanyuma ngo Yohani nawe arinjira maze aremera, ariko ngo yemeye abanje kwitegereza. Kristo Yezu akuzwe. Ese muri iki gihe turacyitegereza, tukareba, tukumva? Kuko kureba Yezu, kwitegereza, kumwumva, kumurangamira biduha kwemera. Kwemera Yezu Kristo wazutse rero bivuze iki kuri iki? Bivuze ibintu byinshi, ndavuga
bimwe muri byo. Icya mbere bivuze ni ukudashidikanya na rimwe ku bumana bwa Yesu. Ngo ni ukugira gute? Kwemera Yesu Kristo bivuze kudashidikanya na rimwe ko Yesu Kristo ari Imana. Icya kabiri bivuze kudashidikanya kuko ari muzima kandi ahorana natwe. Iyo mvuze ngo nemera Yesu Kristo, mba mpamya kandi mpamiriza abandi ko Yesu Kristo ari muzima kandi ahorana nanjye. Icya gatatu bivuze kwemera Yesu Kristo wazutse ni ukudashidikanya ku rukundo rwe kuri jye. Ngo kugira gute? Kudashidikanya ku rukunda nkunda. Icya kane bivuze ni ukudashidikanya ku bubasha bwe. Yesu Kristo wazutse yazukanye ububasha bwo kunkiza, yazukanye ububasha bwo kumfasha gutsinda. Bivuze iki kandi? Icya gatanu, kwemera kuba umwana w'Imana muri Yesu Kristo. Kwemera no guhamya Yesu Kristo wazutse bisobanuye kwemera kuba umwana w'Imana muri Yesu Kristo. Mu gitaramo cya Pasika ku mugoroba w'ejo twasubiyemo amasezerano y'abatisimu. Mu kanya saa 5 hari abavandimwe baza kubatizwa. Yewe na saa 8 hano kuri Regina Pacis, ndatekereza ko no muri zindi paruwasi zitandukanye iryo sakaramento ry'abatisimu ririmo ryizihizwa. Iryo sakaramento ritugira abana b'Imana. Dupfana na Kristo tukazukana nawe kandi tukaba abana b'Imana tubikesha Yesu Kristo. Ikindi kwemera Yesu Kristo wazutse bivuze cya gatandatu no gukomera ku murage yaduhaye n'itegeko yadusigiye. Cya karindwi ni ukwirinda kumusubiza ku musaraba. Ngo no kugira gute? None se ko yatsinze icyaha tukaba dukomeje gucumura? Nibyo yatsinze icyaha, niko bimeze. Ubu ngubu shobora kwakira imbabazi z'Imana ntabanje kujya gushaka ibimasa n'intama. Mutekereze yabiza kuba bimeze gutyo, hari ibimasa biba birimo byabira biterana amahembe bigira bitse. Ariko kubera ko Yesu Kristo yaducunguye, igitambo cye kimwe rukumbi kirahagije ngo turonke imbabazi z'ibyaha. Ubu ninjira mu ntebe ya penetensiya ngasohokamo ndi intungane. Nyamara ariko kuba Yesu Kristo yaratsinze icyaha ntibikuraho ubwigenge bwanjye. Kristo Yesu akuzwe. Antegeka gukunda, anshishikariza gukurikiza amategeko ye, ariko ntakuraho ubwigenge bwanjye. Niyo mpamvu rero nubwo yatsinze icyaha dukomeza tugacumura, kuko n'ubundi tukigenga kandi yaduhaye amahitamo. Kumuhitamo cyangwa se guhitamo icyaha, guhitamo urupfu. Nyamara niyo twahisemo nabi, kubera ko afite ububasha bwo kutubabarira, gutsinda icyambere na mbere bisobanuye ubwo bubasha bwo kutubabarira afite. Ariko kandi n'ububasha dukesha impuhwe ze, n'ububasha budukiza turonkera mu maraso yameneye ku musaraba. Nitureke rero gukomeza kumusubiza ku musaraba dukora ibyaha, ahubwo duharanire kurongera umukiro muri iyo ngabire y'izuka rye, kandi twishimire koko kumushimisha no kumuhamya. Kwemera Yesu Kristo wazutse ikindi bisobanuye ni uguharanira kuzabana nawe mu bwami bwe mu ijuru. Icyazanira ngo ubuzima bwacu bwa hano ku isi butubera intangiriro n'umusogongero w'ubuzima tuzabamo mu ijuru, kandi tubuharanire rwose. We watsinze icyaha agatsinda urupfu aradushaka turi bazima. Muti kuki se dukomeje gupfa? Ntabwo twaremerewe kubaho akaramata hano ku isi, ariko kubera urupfu rwa Kristo ubu ngubu ibyaha twakora byose bituganisha ku rupfu. Iyo tumugannye bya byaha birababarirwa. Ni nako bigenda muri penetensiya. Buryo iyo tugiye muri penetensiya tugahabwa busolisiyo, dukurirwaho igihano cy'urupfu rw'iteka. Kristo Yesu akuzwe. Maze tukakira ubugingo bw'abana b'Imana. Muri batisimu dupfa ku cyaha, tukazukana na Kristo, tukinjira mu buzima bw'abana b'Imana ndetse n'umuryango w'abana b'Imana ari wo Kiliziya. Dusabirane rero bavandimwe kugira ngo iki gitambo nyabuzima Kristo yatuye kituronkere koko ingabire zose dukeneye. Mu guhimbaza Pasika ntitube banyamwigendaho, dutekereze n'abandi bahimbaje bari mu ngorane, dutekereze n'abandi bahimbaje bari mu byago,
maze ya ntama ya Pasika twibuke kuyisangira. Kristo Yesu akuzwe. hari abo twari kumwe ejo dusa nk'abatebya ariko bifite icyo bisobanuye. Tekereza uramutse uturanye n'umuntu umubosi, yenda we ntacyo kurya ufite, uri mu manegeka hafi aho ngaho ye, nta n'akawunga, nta n'ay'ubugari, nta n'ay'ubunyobwa, noneho bari mu babosi bokeje inkoko, bokeje amafi, abana babo bariye bahaze, ubu bageze igihe cyo kubahatira kurya kandi bahaze. Umwana rero waho ngaho akagira atya, bamuhaye nk'akaguru k'inkoko kubera ko yabihaze, kandi nabwira ababyeyi be ko atongera kurya bamukubita, akagira atya kakaguru akakarenza urugo kakagwa mu mutwe wa muntu wabwiriwe. Ari nkayo bibayeho wakwishima? Ese ubwo cyo nshatse kuvuga mwacyumvise? Muri abantu bakuru, Imana ibaha umugisha. Pasika rero kuva mu ntangiriro, yewe n'umuryango w'Imana mu Misiri, ujya kuva mu Misiri bahimbaza Pasika bwa mbere, Nyagasani ikintu cya mbere yabasabye gukora ni ugusangira. Sibyo se? Gusangira n'abandi ibyo kurya, amafunguro, gusangira n'abandi ibihe byiza, gusangira n'abandi ibyishimo bishingiye kuri Yesu Kristo kandi bitadutandukanya nawe. Nibwo buryo bwo guhimbaza Pasika. Ni ngombwa rwose guhimbaza izuka rya Kristo. Ariko se kuki ari ngombwa? Impamvu ya mbere ari ngombwa ni uko mu guhimbaza izuka rya Kristo tuzirikana ko yatsinze urupfu. Ni ngombwa guhimbaza Pasika, ntabwo ari umuhango gusa, ntabwo ari ukwikinira, ntabwo ari ugushaka uburyo bwo kwirira cyangwa kwinywera, ahubwo icya kabiri dufasha ni uko natwe dufata umwanya wo kuzirikana ko natwe tuzazuka. Icya gatatu, ni ngombwa guhimbaza Pasika ya Nyagasani no kwishimira ko Yesu Kristo yababaye, ko Yesu Kristo yapfuye ariko kandi ko yazutse, tunazirikana ko ari ishingiro, Pasika ya Nyagasani ari ishingiro ry'ukwemera kwacu. Ngo Pasika ya Nyagasani ni iki? Niba atarazutse, ngo kwemera kwacu kwaba gushingiye ku busa. Nyamara yarazutse, tumuha amashyi n'impundu. Guhimbaza Pasika ya Nyagasani, icya gatanu bivuze ni uko tuzirikana ko Yesu yujuje ibyahanuwe. Bikagera kandi no ku cya gatandatu, ni uko muri Pasika ya Nyagasani twinjira mu buzima bushya nk'uko nabikomojeho mu kanya. Mu rupfu rwe Yesu adukura ku ngoyi y'icyaha, maze mu izuka rye akadufungurira amarembo y'ubuzima bushya. Izuka rya Kristo riduha kuba abana b'Imana, kandi rikaba n'ishingiro n'amizero y'izuka ryacu ubwacu. Twakora iki rero ngo tubeho ibihe bya Pasika neza? Naho nsoreza. Kugira ngo tubeho ibihe bya Pasika neza, ni ngombwa kurangamira Yesu Kristo wapfuye, Yesu Kristo wababaye, Yesu Kristo wapfuye, Yesu Kristo wazutse. Iyo Pasika rero ivuze iki mu buzima bwanjye? Ivuze ihumure, ivuze amahoro, ivuze ko Imana ishaka kungira ikiremwa gishya. Iyi Pasika ivuze ko Yesu wazutse adashaka ko banshakira mu bapfuye. Iyi Pasika ivuze ko Yesu wazutse ashaka kungira umwana w'Imana koko, kandi koko nanjye mbiharanire. Ubwo Yesu Kristo yazutse, ntihagire ikiduhagarika umutima, ahubwo tujye dukera kumurangamira, tujye dukera kumubera abahamya, kandi tunahura n'ingorane tumurangamire. Tujye dukera kumenyesha ibyo dukeneye byose, kumenyesha ibyishimo byacu, kumumenyesha ingorane zacu n'isengesho, mu bisingizo, mu kwinginga, maze amahoro y'Imana arenze icyitwa ubwenge cyose ahora asendereye mu mitima no mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu wazutse.